সমস্যা। Bimeze bite mi? Salamu. Amakuru se? Fresh. Hey man, geza ntaguze kangahe ariho ntega man, jye mba nibereye Ukajya mu kazi hararwuse mwana. Akazi. Eh. Cyajya mu kazi wenyine, jye nta kazi nzajyamo man. N'ibintu bizagukoraho mwana. Iyo ngibyo ukora biriya byo kwambura abantu ngo nuko ngari abanyacyaro. Ngo ni abanyacyaro wa muswera, wari kuza amafaranga nkura aha ngaha, uzi ko ejo nambuye umuntu phone kuri 200,000, wowe wari wayakora n'umunsi n'umwe. Waje kode bari gutanga ikiyede ariko. Shanjye ntabwo nakora ikiredi, iyo miruho ntabwo ngiye Ikiyede ari yanjye. 5 mwana. Sha genda kagera inamike kagende mu jyo komanya Hari kubwo wabaye imbwa. hari igihe Wowe warisongera ariko naje kubona uri imbwa. Hari igihe Gaswera. uzambura umuntu bakaguhanyo. Bama nyina. Eh. Ahabwa induru. My backbone. Bimeze bite se? Ni sawa naribi. Ugiye se ko nawe umeze nk'umuntu ugiye mu kazi, nanjye ko ngiye mu kazi hano igace tukajyana? Oya, ahubwo akazi ngiye nkagiyemo kabisa. Eh. Uvuye mu cyaro? Ewa, ntabwo ari icyaro da. Twebwe se buri ahantu bita haraza Nyamagabe ni mu cyaro ma. Ariko naho hatembera umva se. Ara ni ku Gikongoro. Ariko ntabwo gusa ntabwo ari mu cyaro. witonde, inaha hari abarara shuti. Oya se. Noneho hari icy'urutwe noneho cyambaye ibikabutura by'umweru. Oya. Sha birakubiye kabisa. Sawa nari, reka nigere niba nta kazi ushaka. Ntaribi, ntabwo azantera. Ibaze kuba nicaye hano isaha ntarabona n'umuntu na nkubita kacu ngo murye n'inoti ya senyisi kumara aswera ubundi wahunga higendera wa aha boro kari umuswere yabimbwe, ariko njye ntabwo nakora ikiyedi ndakasa kabisa, nzarya ayo ngayo. Umwana w'i Kigali ntabwo ajya akora, ariko ntacyo nimagurira ejo nzajya hepfo ntabidanje mana aha ngaha, ariko maze kwambura nk'uduhumbi senkani wenda ndarya. Bimeze bite se? Ni sawa. Ko kubuca ku bantu utabasuhuza man, bimeze bite? Nabashuje niko mutari kumva. Eh, nta n'ibidanje. Eh. Gusa ari njye nawe ninde wambaye écouteurs? Eh, ni njye wari uzambaye. Ariko jya ukoraho ibintu ntukavugisha umuntu wambaye écouteurs. Ni njye wari wambaye écouteurs. Wari wambaye écouteurs. Yes. Ugiye se? Ngiye mu kazi tu gutyo, ubu ngiye mu kazi gutyo urukumbona. Uvuye he se? Iwacu ni mu majyepfo. Mu majyepfo? Gikongoro. Ku Gikongoro? Yes. Kabajama bo ku Gikongoro nabo baransetsa ndagasha. Ubu nawe wari imyumbati. Eh. Niyo mpamvu ndewe ufite akaguru wagira. Mbabaje se kandi? Oya, nakubabara, ibintu ntabyo birimo aho ngaho. Se wambabariye nkigendera. None se man, umva se nkubaze. Si ugiye gukora ibiki none? Ugiye gukora ibiki? Itonde nyine. Iyo ni telefone yanjye ndi gukoresha. Nyine ndi kwibona ko ari telefone yawe. Uyibitse se Turutse mu kandi? majyepfo. Ariko se kumbikiye ibintu bimeze bite? Wangegere amaberanyo ko ni gute umuntu abwira ikintu akagisubiza gutyo ngo icara hasi kanyu? Ndavuze ngo icara hasi. None utangiye gutukana cyane. Izi écouteurs se mbanye mu Nk'ubwo uranshaka icyo wamara. Ibyo njye mvuga mpagaze nawe uhagaze. Saba. Ubundi uranzi? Ibi bintu bibamarira iki man kwiyenza gutya? Oya, uranzi wowe? Ntabwo nkuzi yego. Ahako si ubwo telefone yanjye kuyitwarana Nanjye gutya ni ntawe ngombwa? nkuzi. Ukaba uri kuvuga telefone. Basi se waretse basi nkigendera. Ndi kubona utu ngutu umuntu yajya apfa nadushyiramo wa kintu tugira ngo utu dukweto two tw'umuntu ntiyagenda adupangishamo ikintu. Ese ubu ubuzima mwabubamo bikabageza? Ku gikapu gishyira hano, kuramo, gira vuba kandi nta. Ariko se nk'ubwo wanditse nkigendera wa muntu? Gira vuba amaberanyo. Waretse. Ndagutera. Ariko nk'ubu ngubu ibi bintu. Oya man, ibintu by'iki man? Kuba mu mujyi man, ntabwo aha ngaha man tuba twaraje guseka aha ngaha. Ku Gikongoro, kongoro ubusa. Uranyo? Kongoro. Ku Gikongoro se ni ukuvuga ngo iki? Eh? Ca mwebwe mwaba mufite nkubwire. Ubwo se kagafone wakanguriye se? Si unyambuye se? Ni yawe. Bashatse nkigendera. Ufite amafaranga angahe se ahubwo? Nta mafaranga mfite ubu. Amafaranga Se nyambaye ufite? Nyafite. Ubu ndebye nasanga nta mafaranga ufite. Yose nayategesheje, nta mafaranga mfite. Nta mafaranga ufite. Ntayo nsigaranye. Icara hasi kwanza, kuba wicaye kuri escalier koma njye. Icara hano mabera. Aho Wicaye kuri escalier wowe. Nk'ubu wanditse nkigendera koko. Ndavuga ukavuga. Ntabwo nakuvugiyemo ariko. Uzi ngiye gukorera se? Oya. Uzi ngiye gukorera? Basi ngirira imbabazi nigendere wa muntu. Imbabazi? Yego rwose. Ugapira gakuramo ugashyire muri iriya bag. Ntasubiramo kandi. Uragira bigende gutya? Ugiye kubara gatatu utaragashyiramo. Ibi byo gukorera hano ntabwo uri bubibone wowe. Gira vuba. Se wakihanganye wa muntu? Aranyuka kundi ibintu bigoye kuki umuntu abivuga. Umuntu atara gutwarana n'iyo box man, niyo mpamvu urimo uvuga gutyo. Niko. Ko uyu muntu yakihanganye akanyihorera koko? Niko. Nk'ubwo wampaye udukoresho twanjye. Ubwo haguruka, haguruka. Haguruka se. Ubwo waretse nkigendera rwose, ko ibintu byose ubinyambuye, waretse nkigendera. Ndikubwiye ngo uhaguruke se. Ntabwo ari wowe ubivuze. Wahagurutse, ariko ngo uhaguruke. Ntabwo ari wowe ubivuze. Hasi we, kubanya icara hano hasi. Umuntu umuntu abavuga ngo byuruko ngo ariko man. Dore ukuntu kiba kimeze, wagira ngo ni igipirizo bashyizemo umwuka ndagaza. Nk'ubu ngo cyawe uriho ku gikongoro koko. Cara hasi. Nuse amateke yacu amaze iki se icyo abereyeho? Cara hasi. N'imyumbati. Kusha uyu muginga. Noneho rero iyo umuntu ari kuvuga siko wanderetse ibyo bipirizo ukagira ngo urabyinga. Ako se? Oya, urabyinga. Ako se, wabonye nakoreye ugira ngo ni ukuburenza urenze? Urabyinga. Nyine wabonye nakoreye ugira ngo ni ukuburenza urenze? Umva ahantu uri gufata. Hesi. Umva ahantu uri gufata. Hesi, ahubwo umve nkubwire. Umva ahantu uri gufata, Uretse bro. maze nkubwire. Ntitaye ku byo ndi kubona, bare 1 kugera kuri 5. Uri gukanga. Wanshubije ibyo wanyambuye, uri kubyumva neza? Sawa, ngo ribare. Ni itegeko. Ngo ribare, ribare. Ndaguha 1, 2, 3, 4, 5. Papa w'ikimana. Urahangana natwe, urahangana natwe, urahangana natwe. Wabyimbye wowe. Wumvishe bimeze ute? Ariko se man, Wumvishe ibyo bimeze? byo kugira ngo bugize nk'ipirizo man, ibyo Urumva uhangana natwe? Ariko uhangana iki? Urumva uhangana natwe? Uhangana iki wowe? Eh? Urumva uhangana natwe? Uhangana iki man? Urumva uhangana natwe? Abana bakiva ku gikongoro ko nduzi noneho barenzera. Aya ni amateke. Reka nkwereke, nabanje kwiyoroshya ariko. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe. Utahaguruka aho ngaho, urukumva neza? Mobali nanga. Senze umva, ngiye kubaha ikintu gito ku buryo mutazajya n'undi munsi. Songa livala oh yeye. Ntuntinze ibintu byanjye byose wajyanye. Kasongo mbona wewe. Uracyazana amahane. Mbona wewe. Uracyazana amahane wowe. Nanga yeye. Urumva wigaruriye ibintu bitari ibyawe. Nanjye nabaye ibanga, ariko nahisemo gukora nta kigabo. Urumva urajya wirirwa uterura ibyuma ugamije kwiba abantu. Oh, kuramo byakomeye, wajya ni imyenda, ukuramo ibintu byose, kuramo, kuramo vuba vuba ipantaro ndayizi. Uriya kwiruka ntabwo uri bumusige, ndahita gukocora wagisambo. Urumva? Mujye mujya gukora mwa bantu mwe. Uracunga umuntu ariko arakora wowe. Iyi ntabwo impagije, kanze nayo nyibike, kanyibike. Ndaje nguhe isomo, niko navuze. Urajya, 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 kuramo wowe wininze, kuramo, kuramo wininze. Ahubwo ngende guhangana nawe. Mbabara, ntabwo ndi. Kuramo, kuramo wa muntu, nigendere vuba vuba, kuramo. Ariko ibyo bintu byawe muraziterana, uzagende kwa esi niho batanga impuhwe n'imbabazi, sibyo? Ndagacika izosi. Wimvuna ashaka kuramo, nigendere. Ako wakuyemo wa mugabo uri mu biki? Kuramo. Mobali nanga. Kuramo ibyo mwigisha. Kasongo mbona Kugira abantu ku wewe. muhanda. Ubu se Songa livala oh yeye. Ukamenyera abantu bo ku gikongoro man, twarababaye bro. Kuramo winindira, kuramo. Kasongo yeye.